Njye ntabwo ndi umusore w'ibibazo, ahubwo ndi umusore w'ibisubizo. Oya se. Uzabinyereka ute rero? Hajya ntabwo uri kunsoma ngo akabizu. Oya pe, ntabwo biherutse. Ariko ko ugira amahane menshi cyane mwa, ko hari abagabo bose mwagiye mutandukana, mushwana, mupfa ubusa, mupfa imipuri. Umugore ntugire amahane buriya mu rugo rero. Eh? Umugore ntugire amahane. Umugore mwiza ntugira amahane, ariko ntihane nzakwitamo da. Nzakwitamo kabisa. Ntari bino nko mu mago ntacyo bitwaye. Ubundi reka nkubaze, sibyo? Ubu uri sérieux kuko neza neza ntabwo uzantenguha? Nawe niba uri sérieux. Ko ngiye mba nishimye iyo ndi kumwe na chérie wanjye, mba nishimye pe. Mba nishimye wishimye kabisa. Icya mbere ni Si ko nkonje uramarira iki mwa? Ko nkonje uramarira iki? Si ukugushyushya se? Urashusha gute? Gushyira muri uyu mupira wambara. Kanigire muri. Uri munini, ntabwo wajya. Nise ibaze. Ahubwo nzakugurira umupira ugushyira kuri iyi shati. Kaninjiremo. Ntabwo Burya ndanyuramo. Ntabwo wakwikora, dore kandi utangira kuko mfite ko kunywa. Njye rero reka nkubwire, sibyo? Iyo ushatse kunyereka ko uri indyarya, uri indyamiriza. Oya, njye ntabwo ndi indyarya. Ariko iyo unyeretse bamwe bakabizi se. Nivuga saga cyane. Ese bose ngusabye? Gute se? Iryo jambo murarihorana. Ikirahure kabisa urayisaba. Kabisa tuzayitange. Ngo chérie, ngo ko numva nguri ngo Uri muri massage se? Eh. Se yambaye ibintu bigufashe cyane ubu nakora massage, hari igihe nzakwambika akenda koroheje, sibyo? Nkakora massage ahantu hose. Ukagenda unkandakanda. Utandya inzara, ariko ntabwo ari uko bakanda. Eh, ugira gute? Bakanda gutya boroheje, bamanuka umubiri wose. Sure? Ariko apana imbere. N'inyuma? Igice cy'imbere wapi. No mu mbavu. No mu matako gutya? Amatako y'inyuma, apana imbere. Uri kugenda uconda inzara, ntabwo ari uko bamasa. Usanga bibirengo. Uba usanga ikigo kimanuka. Kuza n'umusirikare yigeze kumfunga ndagasa. Uzi ukuntu ninjya umwana aza kubagana, azajya ahora azana mama ari kumusoma. Koko se? Ariko ubundi iyo urebye ubona nta umuhungu mwiza. Byadanje, urenze n'abahungu bo ku isi bose. Uwo mutoma kuri wa bihehe. Ni ukuri pe. Uwo mutoma ntabwo uba kabisa. Umutomo ubaho kuko urabahiga. Ariko ndashaka ko muri iyi minsi uzasohokana. Nzagutama. Sha, uzampema tuzajya hehe? Aho ushaka. Muri Zaga Night, muri Oya, Rubavu. tuzagira Urubavu. Tuzajya Igisenyi. Ariko hazaba hari n'amalodge. Nuko amalodge si ubwo kari sawa. Ubundi Twazigiriye ku mazi, amalodge twayihoreye. Ubundi umugabo mwiza ni umugabo mwiza uba uhumura. Uhumura mu muri lodge se? rukundo, muri byose. Oya, uhumura ku mazi. Ku mazi rero, turajya mu mazi, icyo bitwaye se? Ubundi abagore si muremwa n'amazi? Tukajya no kwiyogera. Abagore muremanywe n'amazi. Ese wakifatiye n'akagera? Simba nkutware. Ese uri kubirata? Ibi ngibi n'uburega ni akazi kawe. Uba ugomba kubirata turi kumwe. N'ubundi uba ugomba kubikora. Simba nkukora. Unkumye gute? Utu dukayi wari duhetse ibintu byo kukunyura, ndakonje w'imana. Ibintu byo kumfungaho umutwe ujye ubireka, sibyo? Kuko njyewe urumva nifitiye depression, umeze nk'umusazi. Warasaze. Wagiye imbere, sibyo? Rero. Nubwo utagiye uhuza na biriya bisambo mba mbona bigutereta bikwirukaho, yego ni ibisambo bikwigira ngo bla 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 bla, ngo shyari, ngo waramutse, ngo wiriwe. Usibye ko nta gahunda baba bafite. Yego nyine. Ntabwo ni ibisambo bashaka kwibira life, bakakwibira Eh. ubuzima, bikarangira bagutejeje agaciro. Aho ngaho. Ugiyeho umusore waciye ibigwi, umusore w'icyamamare, sibyo? Nahitinze kuva kera nawe nyine. Mbase. Oya, Wino. Tugiye gufata ibere. Urangiye gufata ibere ariko urabona umugore. Wari utangiye kwataka. Ayo ujya utuza, ujya ugenda gakeya, tujye tugendana neza mwana, sibyo? Ubundi umugore ugorana ntabwo aba ari mwiza, ni ukuri. Ugorana niwe mwiza. Nagusohokanye ntiwasohokanye, ibyo bimenye, ayawe watanze bayagusubiza. I Rubavu nzagutamo, ariko nanjye utwo tugambo uri kwivugisha nzatukubwira. Uzahita umbwira ngo chéri, kuko ndi kumva ngo uri gusabwa. Ariko ubundi reka nkubaze, gusabwa ni ibiki? Icyo gihe ahubwo uzaba unsabwa. Nawe urabyemera? Cyane. Nanjye tujya ku mazi ubwo uzaba Sha, nzaba ngiye mu yandi mazi. Sha, nta hepfo nta ruguru, hose byose ni bimwe. Nitujyayo uzaba unsabwa. Shuba myaka byinshi. Uvuze neza, ukunda ukanira umuntu nibyo sawa. Ndamubwira. Ukunda utanga abandi. Shuba ufite ibyiso byiza. Ubu nibwo ukibibona kuko utabimbwiye Ibyiso mbere. byiza. Urabona ngo wigeze ubimbwira mbere. Umva impamvu nabikubwiye mbere. Oya. Uri kumva se? Umva mbwire nyine. Oya. Mbase, umva nyine, ntabwo nari twari bwareba ari gutya, kuko buri munsi Ubu nibwo mbonye. Uyu munsi nibwo nafashe. Ubu nibwo mbonye. Uyu munsi nibwo nafashe umwanya wo kureba. Urabona nuko utabasha guhaguruka ngo nzamure ndebe ibicece, sibyo? Ndebe amaribori. Urebe n'ibibavu. Ndebe n'imbavu. N'ibigongo n'ibiguru. N'ikibuno uragifite harya? Gikubiye none. Ngo afite ikibuno gikubiye. Utagiye gutangaraza. Ntabwo ujya undeba, ubwo ufite abandi ureba nyine, wandeba uteze. Ariko ubundi uzi ko wanyishe mu mutwe, bro? Guteze? Wari ubizi neza ko wanyangirije mu Gute? bwonko, wandangije. Gute? Ese ko nta Gute wundi utajya mukobwa? ubasha kwitegereza chéri wawe ngo ubone ibyo atunze? Kuhise ugira gutya se? Ibyo atunze nyine, ibintu by'ibituza. Reka turebe. Ntabwo wambona nicaye. Wagarutse se gato kagaragara nkureba? Baby, wambonye? Ese kuri tugira gutya? Wambonye? Kandi ubwo nawe ubwo ubuzi buri mwiza. Bounce. Ko uretse ko gukundira ibikorwa byawe. Bounce. Uretse kurenzaho ugukundira umutima wawe mwiza wigirira, nawe uburanga bwo nta telefone turazishamo akadege. Ubu tugiye mu gikorwa mpuza rusange. Oya pe. Oya. Mpuza rusange dutaha, ariko igikorwa mpuza rusange dutaha. Bakoze intoki zanjye ko wagira ngo barazikunze. Cyane, ndazikunda pe. Kuva nava iwawe wambaye mbonye umukobwa umeze gutya. Genda kubereye. Ariko ubundi ukubiye mu biki? Hose. Ikintu ugiye dupfa njye nawe ni uko ngutereta uhora ungora buri munsi, witaka ngo ufite amabuno, ngo ufite ngo inzobe, ngo yitayeho. Cyane, njye nita amerewe numvisha akabazo. Ese kari ni iki? Karimo n'agapira. Oya pe, ubwo ni umutsi ufashe. Oya, si bijya no mu kwaha. Ese uri kureba iki? Ureba iki ko wagira ngo uri kwita ngo? Uri kumwe n'igiti. Urimo kumasiriza amase. Ukazajya wambara isutiye ugiye kureba. Hanyuma se? Anagane. Reka reka, n'amapapayi yo mu cyaro. Ariko ubundi turi kumwe ubona byamara iminota 3 cyangwa byagarutse. N'ukuntu kubagana, ntabwo akaboko kawe gashobora gutuza ngo kamere gutya n'iminota Ese 2. si uruwanjye shwe? Ni ngombwa se gukubagana? Ni wowe ukora. Ariko disi turanabera. Se ko numva Ahubwo se wowe bimeze bite? Twakitaye tukigera mu rugo. Tugiye kuryama. Oya. None se si ubuze ngo tugiye mu rugo? Oya, uramperekeje. Tugende. Nibyibagiwe ugiye kumperekeza. Ibyeyi banayinywera, twigendere. Nshuti neza pe. Oya se. Haguruka nyine. Ko warumvishije. Mbwira gato n'imyenda y'ishati ikibuno wavugaga ngo ufite ikibuno kizima. Ko mbona cyazanye ingese. Komeza utumire hano. Tugende. My boyfriend. Mwakomeza. Cyakoze uyu mwana bakubi. Nyine mba ngira ngo se bambye guteye neza se. Subize n'ubundi. Kiraguca turebe. Dore se. Oya. Kiraguca turebe. Utunyashi tugaragara neza. Imyaka. Eh? Kigaragara wicaye. Basinze ariko. Basinze. Dore inzira iri hano. Oya, ese kuryana nabi. Ubundi umugabo umutwara nabi kumutwara neza. Kandi ndi kugukunda. Izi modoka ntabwo ugikunde se. Oya, ubuse ko atari izacu. Ah, yacu yatwayisize mu Iyo rugo. twitahira shema. Urabona nakubwiye. Umugongo guhaguruka vuba aha. Zigusiga nkirigita mwa. Fata akatapunira umwana.